Hari inkuru rimwe na rimwe twumva ntitwiyumvishe ko zanabaho. Nk'ubu wakwibaza ko umuntu mwashakanye mukundana yagerageza kukwica cyangwa akanaguhitana. Uyu mugabo yarozwe n'umugore we arapfa burundu ashiramo umwuka. Byemezwa n'abaganga ko yamaze gupfa ndetse bamujyana mu buruhukiro baramupfunya. Ariko mu buryo bw'igitangaza yagarutse mu buzima arazuka. Abantu barumirwa, bamwe baratangara, abandi barashoberwa kuko bari bazi neza ko yamaze gupfa. Nubiragoye kwiyumvisha ko ari we ukiri muzima. Ariko se mu by'ukuri ni iki cyaba cyaratumye umugore ashaka kwivugana umugabo we? Ni iki cyatumye uyu mugabo abasha kuzuka mu gihe umugore we yari amaze kugurisha imitungo yose azi ko atazongera kugaruka ukundi? Uyu munsi turi muri Kenya, hamwe mu hantu hakunda kugira ahantu nyaburanga hakundwa n'abatari bake. Twakoze urugendo rurerure tuva mu mujyi wa Kigali maze twerekeza i Nairobi. Tujye gusura uyu mugabo watunguye abantu benshi ku isi. Yatuganije maze atubwira byinshi ku byamubayeho. Yatubwiye ko yari umutetsi ukomeye, aho yatekeye abantu benshi cyane kuri iyi si. Yari afite n'umugore, ariko bigera ubwo uwo mugore atangira guhindura imyitwarire. Kuva ubwo bahabwaga umunani w'ubutaka na papa wabo. Mu magambo ye aragira ati: "Nari mfite inzu data yansigiye. Twari dufite ubutaka bunini data yari yaradusigiye. Igihe cyo kugabana rero cyari kigeze, maze buri wese atwara umunani we uko twanganaga twese." Bombi bahise bagurisha umunani wabo. Umugore asaba umugabo ko bagura inzu hafi y'aho bari batuye. Umugabo yabikoze neza nk'uko umugore yari yabyifuje. Kugeza icyo gihe uyu mugore yari akitwara neza ndetse nta n'ikibazo na kimwe bafitanye. Ariko ntibyamaze kabiri kuko yahise atangira kujya muca inyuma ndetse biramenyekana. Abantu bose kuva muri ako gace bari babizi, bazi neza ko uyu mugore asanzwe aca inyuma umugabo we. Uretse uyu mugabo wenyine, kugeza ubwo nawe yaje kubifatira ati: "Umunsi umwe nari mvuye mu kazi kanjye nsanga bari guteka amagi. Mbajije amagi ni ayande, bambwira ko amagi ari ay'inkoko. Wa mugabo wari iwanjye abonye ko nahageze yahise agira ubwoba asohoka yiruka." Umuyobozi w'aka gace batuyemo nawe yahise amwerurira amubwira ko uyu mugore asanzwe amuca inyuma. Nk'undi mugabo wese usanzwe ukunda umugore we, yafashe umwanya uhagije agerageza kureba ko iki kibazo cyakemuka. Ati: "Nafashe umwanya wanjye ndamwicaza turaganira ku byari bimaze kuba. Yemera ko agiye guhinduka, ndamubabarira ndetse nemera ko n'Imana ahise imubabarira pe." Ubuzima bwarakomeje nk'ibisanzwe muri uyu muryango, ariko burushaho gukomera. Kubaho biragorana cyane. Hashize igihe umugore yaje kubura. Hashira iminsi itatu ntawe uzi aho yagiye, n'umugabo we ntiyari azi aho yagiye. Ubwo yaramuhamagaraga akamubaza iyo ari, yamusubije ko ari muri Kenya, nuko agaruka nyuma y'iminsi itatu. Muri icyo gihe cyose uyu mugabo yagumye mu rugo wenyine, ariwe wita ku nshingano zose z'urugo. Ati: "Yagarutse aransuhuza, afata igikapu yari afite akijyana mu nzu, maze arasohoka aragenda. Agaruka n'ibyo kurya, arangaburira nanjye ndarya nk'ibisanzwe. Ariko maze kurya nka kimwe cya kabiri cy'ibiryo, numvise merewe nabi mu mubiri wose, maze mpita njya mu cyumba cyanjye. Ubuzima bwakomeje kwanga ndetse ndaremba cyane ngo igihumure." Arashimira cyane kuri uwo munsi. Mu masaha akuze umuturanyi wabo ubwo yaje kubasura, asanga uyu mugabo ameze nabi ndetse yatangiye kunanirwa guhumeka. Iyo uyu mugabo atabasha kuhagera ngo abashe kubona uburyo uwo mugabo yari ameze, biba byarabaye ibindi bindi. Uwo mugoroba amufata nk'umucunguzi we. Uwo muturanyi amaze kugera aho bari batuye, abonye ko yarembye yahise atabaza ahamagara ubufasha. Maze ako kanya abandi baturanyi nabo baraza bareba uko amerewe, batangira gutekereza icyo gukora. Muri ako kanya bahise bamusohora mu nzu maze bahamagara imbangukiragutabara zamujyanye ikitaraganya muri icyo gicuku cy'uwo munsi.
bamugeje kwa muganga ameze nk'uwapfuye byarangiye. Ntiyabashaga kuvuga ndetse ntiyarazi ibiri kumubaho byose kuko yari amaze kwinjira muri koma. Abaganga bakomeje gukora ibyo bishoboka byose kugira ngo barebe ko yakira. Baravura bashaka kureba ko babasha kumuvura akongera akaba muzima, ariko bikomeza kwanga kugeza ubwo bafata umwanzuro wo kumujyana mu buruhukiro. Babona ko byarangiye, uyu mugabo mu gahinda kenshi aragira ati, nakangutse nanjye ubwanjye ntaza aho ndi, iruhande rwanjye hari haryamye undi muntu wapfuye. None ako kanya abaganga barongera baba baraje bankorera igenzura, babona ko nkiri muzima ariko ndembye cyane ku buryo ntashoboraga no kuba narya ikiyiko cy'ibiryo. Bakomeje kumvura nyuma y'ibyumweru nka bitatu banyohereza ku wundi muganga, nibwo nakize neza noneho ngaruka hano mu rugo, ariko ntabwo nari nzi ibiri kumbaho ari ibiki. Uyu mugabo avuga ko ibyamubagaho byose yabonaga ari nk'inzozi, ndetse ngo abantu bamuvugishaga bose muri ibyo byumweru bitatu byose yabyumviraga kure cyane. Amaze gukira ageze mu rugo bamubwiye ko nta muntu wigeze amwishyurira amafaranga y'ibitaro, uko ari ibitaro ubwabyo ari byo byamwishyuriye. Nyuma y'uko agarutse mu buzima byari byaramaze kwemezwa ko yapfuye, bamwe ntibabashije guhita babyumva ko byakira byarabagoye, ndetse bakeka ko yaba ari umuzimu cyangwa umwuka we wagarutse. Ariko nyuma aza kubasobanurira uko byamugendekeye byose. Icyo gihe cyose umugore we ntabwo yari ahari, nibwo umugabo yafashe akanya maze abitekerezaho asanga ibyabaye byose umugore we abiri inyuma. Byose bikimara kuba, umugabo amaze kuremba, umugore we yahise atangira kugurisha imitungo yabo bari bafite, kuko umugabo we yari yarayimwanditseho nk'umuzungura umukurikira, mu gihe umugabo we yari ateganyije ko amasambu yabo ari yazafasha abana kubaho mu gihe ababyeyi bazaba batakibasha kugira icyo bamarira. Ariko ibyo byose umugore ntiyabirebyeho kuko yagurishije utwo bari bafite twose, ubundi atwara amafaranga yari yarakuyemo mu gihe umugabo we yari amerewe nabi ari kwa muganga. Kuri ubu ngubu umugabo yicuza icyatumye amuhereza uburenganzira ku mitungo yose bari bafite, none ubu akaba yarayigurishije. Ati, njyewe nari ndi kunyura mu bikomeye cyane igihe nari ndi kwa muganga n'igihe nari ndi mu buruhukiro. Nari nzi ko ntazigera nongera kugaruka, nari nzi ko ngomba gupfa byanze bikunze. Ubwo nagarukaga nasanze ibyacu yarabigurishije byose. Ubu uyu mugabo asigaye abana na mama we ni nawe umwitaho, ni nawe umuba hafi, ni nawe umubaye hafi ubwo yararembye cyane ari kwa muganga. N'ubu niwe ukiri kumwitaho, kugeza ubu nta kazi afite gahoraho, nta kazi afite gahoraho, nta kazi pe. Ariko buri munsi abyuka kare ashakisha ko yabona ahantu akora ibiraka kugira ngo abashe kwita ku muryango we, kuko yatakaje akazi ke yari afite mbere y'uko arwara, akazi k'ubutetsi. Ubu asigaye akora akazi kose abonye, ndetse akunze kubona ibiraka byo gutema ibiti akabona uko abasha guhahira umuryango we. Mu gahinda kenshi ati, ntabwo buri gihe mbasha kubona akazi ko gukora, akazi kugira ngo kabone muri kino cyaro cyacu ntabwo biba byoroshye. Hano ni mu giturage kandi umugore yasize agurishije utwo nari mfite twose, none ubu meze nk'uri gutangirira kuri zero. Byanezeza cyane kandi bikamfasha, mbonye nk'umugira neza wamfasha, Imana ni ukuri yazamuhemba. Dushobora kugira icyo dufasha uyu mugabo ukinyura mu bitoroshye, watakaje buri kimwe cyose yari afite akagarukira ku mwamba w'urupfu, tukamuhindurira ubuzima kuko akeneye ubufasha bwanjye nawe. Buri gihe ubuzima buratungurana, ni kenshi amahirwe atandukanye tuyavutswa tugahura n'ibitugora muri ubu buzima, ariko nanone tuboneramo amahitamo menshi mu nzira zitandukanye tuba twaranyuzemo. Twere kureka kujya hatwibuka ko ari urugendo tuba turimo kandi tutazi uko tuzarurangiza, atari isiganwa tuba turimo. Mwakoze kubana natwe, iyi ni Smart TV, njye nitwa Iradukunda Karangwa Christian. Mukomeze mukore subscribe.